turi kuwa kabiri ni tariki ya 9 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 18 muri kumananje Serge Ndayizeye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi zimwe mu ngingo twabateguriye rero hari ingingo ikomeje kuvugwa iyo nta yindi ni ingingo ivugwa ku cyaka rya FDI inkingi ku by'umwe hariko president wa FDI inkingi akaba ari madame Victoire Ingabire aho urwego rw'ubugenzacyaha mu yandi magambo Rwanda Investigation Bureau rwamukomvose kwitaba uyu munsi tariki ya 9 uyu munsi tukaba twabonye yuko madame Victoire Ingabire ngo yitabye urwo rwego ndetse akaba ngo yemereye urwa rwego rwa Libe ko hari amwe mu mategeko y'igihugu atarasobanukiwemo hari n'ibindi bagiye bavuga ngo yemeye ndetse ngo akaba yemeranyijwe nabo ko agiye gukora ibishoboka byose mu gukomeza gukora ibyateza imbere igihugu cy'u Rwanda hari byinshi murimo kutwandikira hirya no hino mwibaza iyi version twabonye itangazwa na Libe ariko ntidufite version itangazwa na Victoire Ingabire ese koko byaba ari ukuri ko uru rwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda rwaba rwaganira Ingabire bakaganira ku mirongo imwe ya politiki ndetse bakamwumvisha yuko hari aho yabaratandukiriye none bakabemeranyije yuko hari ibyo agiye gukosora ku buryo yakomeza gufatanya na n'uru rwego cyangwa na politiki iri mu Rwanda ku buryo bateza imbere igihugu cy'u Rwanda ni muri urwo rwego ruraditahuka yabashe kubona Justin Bahunga koordinateri wa kabiri cyangwa vice president wa kabiri mu cyaga rya FDI inkingi bwana Justin Bahunga niba mutwumva ikaze bigano byaraditahuka urakoze cyane bwana Serge ugize neza kumfasha umwanya kugira ngo tube twaganira ubashe no gusubiza imwe mu bibazo abanyarwanda mo kwibazaho hirya no hino iki kibazo cya madame Victoire Ingabire watumijwe n'uru rwego rw'ubugenzacyaha itangazo ryasohotse ejo tariki ya murengwe twaribonye twareye tunabikobozeho ikiganiro nyine twibaza ahamagajwe kuziye mpamvu ariko iyo version twabonye uyu munsi ni nkaho Ingabire ngo yemeye yuko hari amategeko yaba atarubahirije bitewe n'uko atarayasobanukiwe bihagaze bite magingo ya bwana Justin Bahunga urakoze cyane bwana Serge nange nayisomye ariko abantu muzi uko iriya leta ikora banywa ko babyumvise kuko icya mbere bavuze ngo bamubwiye yuko yishe amategeko kubera ko yavuze ko ari umunyapolitiki aho ngaho rero ibyo itegeko ngo rikavuga koko ari ukuvuga ibintu bitari byo rimwe nawe babyita ngo ni ibihuha bikaba bihanwa n'itegeko article 663 ko iyo utavuze bihuye na leta ko babyita ko ari ibihuha kwari umuntu umupolitisiye rero nta muntu ugomba kubishakisha n'iryo jambo bakoresheje ngo politiki ngo umuntu wa politiki iryo jambo n'icyongereza rivuga icyo rivugwa kandi icyo rivugwa ni uko koko ari umuntu ukora politiki kandi ni nabyo koko uzi ko mu rukiko rwa Arusha rwa Afurika bavuze ko iyo bamurega ngo ko yavuze ibintu bitari byo bavuze ko yari ku gisozi bavuze ko ibyo bibi yavuze ko yavuze nk'umuntu w'umunyapolitiki ntabwo u Rwanda rero numva ari rwo rugomba kuvuga ijambo politiki icyo kivuga ni igisobanuro cyaryo aho rero iryo tegeko kuvuga ngo turabizi ahubwo bavuge ko bamutegetse nabyo banavuze kujya gukoresha iryo jambo iryo rero kaba ari amafuti ikindi baba ngo yemerera wenda tukiri aho kugira ngo humvikane uti icyo bamutegetse ntabwo nyumvise neza ngo bamurega ko bamurega nk'uko avuga yuko ari umunyapolitiki ko agomba kwirinda kuvuga ko ari umunyapolitike kuvuga ko abandi basigaye mu munyururu atajya kuvuga ko ari abanyapolitiki nk'abo bamushahidi n'abandi niyo bashaka kuvuga kuko ibyo bintu ngo ari ibihuha kuko ngo ni ibintu avuga bitari byo bitari factually correct urumva rero nibyo navugaga ko mu mategeko yabo niyo itegeko 663 ni naryo
babi ni nabyo bamureze zahari bikaba ukikorwa rusha nibyo navugaga baravuze ko atari byo ahubwo ko bagombaga kumufungura bakamuha n'indishyi akababaro kubera ko nk'umuntu umunyapolitiki ibyo yavuze biremewe anabongeyeho nuko ko kuba ari politiki ntabwo ari mu munyapolitiki ntabwo ari ijambo urwanda cyangwa leta urwanda ngomba kuvuga iryo jambo icyo rivuga rirazwi kandi n'ibyo aho rero kuyabiko ikindi ntabwo kuvuga ko yavuze ko atazemera kuvuga ko ari munyapolitiki ari perezida w'ishyaka aho rero urumva ko ibyo bintu ntaho bihuriye nta kuri kurimo ikindi banavuze ngo yemeye gufatanya n'ubutegetsi kugira ngo ateze igihugu imbere ibyo nibyo koko ibyo ntabwo yigeze abihakana kandi natwe nibyo dukora parti ya opposition sini muri Amerika ariko hano uyu muri opposition bayita opposition de sa majesté nabo bantu barahembwa kuko akazi ka opposition ni ukuvuga ibitagenda bigafasha leta kugira ngo yikosore kandi n'igihe no kwitegura ko igihe abaturage babaha icyizere bazajya mu butegetsi ubwo ari umubare w'ubwo ko ari ibintu bicuramye ko atashobora gutabushobora kuvuga ibyo bintu wemere niba yemeye gufatanya ni muri urwo rwego niko mbitekereza wo gukomeza kandi nabo nabivuze gufasha leta kugira ngo yikosore isura mbi ifite rifite irigamanuke ibyo ni byo koko nuko gufatanya na ibindi gufatanya kundi abantu bavuga sinzi uko ariko wenda ngarutse ku kibazo cya mbere tunibaza ni kunyito y'amagambo bamurega yaba yarakoresheje yo kwiyita umunyapolitiki kuvuga ko akomeje gukora politiki kuvuga ko ari imfungwa za politiki nkeka ko aho niho leta y'u Rwanda yumva yuko ingabire agombye guceceka gukoresha ijambo politiki no kwita umunyapolitiki unagize neza kutwibukije iby'urukiko nyafurika rw'uburenganzira bwa muntu rwongeye gusubiramo amagambo ingabire yavugiye ku rwibutso bayafashe nk'ay'umunyapolitiki barayamuregesha bavuga yuko iriya mvugo nk'iy'umunyapolitiki yatera imyivumbagatanyo mu gihugu urumva yuko bamwitaga umunyapolitiki ingabire agira gutya yikorezwa urusyo akatwa imyaka 15 afungwa nk'umunyapolitiki ingabire asohotse muri gereza nyuma y'imyaka 8 asohotse nk'umunyapolitiki ariko leta ntija kwemera ko asohotse nk'umunyapolitiki irashaka kumufata cyangwa kumwerekana yuko asohotse nk'umuntu wahamijwe ibyaha udashobora kongera gusubira mu rugo rwa politiki nge ndabyumva neza icyo agatsiko gashaka gusobanura ko ingabire atagombye gukoresha ijambo politiki cyangwa kwita umunyapolitiki ko kuvuga ko hari izindi mfungwa za politiki leta y'u Rwanda irarwana n'icyo gisobanuro cya ingabire cyangwa cy'izindi mfungwa twita ko ni za politiki bo badashaka yuko gikoreshwa mu Rwanda amategeko ariya bahunga ahangaha niho ngira ngo wenda n'ufite utekereza ko amategeko y'u Rwanda avuga yuko iyo ufunzwe amezi 6 uba uvuye muri sirikulasiyo ya politiki ingabire afunzwe amezi 8 kandi tuzi ko arengana baragira ngo ingabire aceceke ave mu rubuga rwa politiki mu yandi magambo yose ni bahunga urumva ibyo ngibyo nibyo koko nkunda kubisobanura neza cyane aho ndagushimye ibyo bashaka ni ukujya mu rwego rwa politiki ariko rero nibyo bavuga amategeko ashobora kuba hari mabi ni mu byo dushaka mu byo duteza imbere abantu bo muri opposition nuko nayo amategeko mabi agomba kuzavaho ibyo nibyo dukorera abantu bakisanzura ikindi kandi iyo uvuga by'amezi 6 cyangwa amezi 8 tuzi neza yuko ko yafungiye akamama ibyo ahubwo urukiko rwa Afurika ruziko rwanasabye yuko bamuha indishyi z'akababaro niba rero yararenganye na yemezo bo kuva mu ruhare rwa politiki ntibyagombaga gukora none se Justin bahunga ko ibibazo ari byinshi abantu banabyibaza impamvu magingo ya ubona yuko Victoire Ingabire akomeje kubera ihurizo leta y'agatsiko hari ikinyamakuru cya leta y'agatsiko cyandika mu cyongereza ni ikinyamakuru cyitwa Taarifa RW cyo cyanditse inkuru igira iti ifite umutwe ivuga ko Victoire Ingabire yafunzwe arimo guhatwa ibibazo urumva yuko banditse mu cyongereza version yindi ko Ingabire yafunzwe
arimo guhatwa ibibazo none muri content y'inkuru bavuga yuko babajije umuvugizi wa Libe Modeste Mbabazi avuga yuko ataratanga ibisobanuro by'icyo yafungiwe cyangwa arimo guhatwamo ibibazo ariko irebe umutwe w'iyo nkuru uhita utegura abantu audience ko Ingabire yafunzwe muri FDI nyinyi mwamwiteguye gute gukomeza guhura n'ibibazo nk'ibi turimo kubona amagingo ya cyane cyane bera ko barimo gutegura public nk'inkuru yanditse Ingabire yafunzwe arimo arahatwa ibibazo tukabona inkuru yo mu gihe tubwira yuko Ingabire yemeye yuko yicaga amategeko kandi akaba yasobanukiwe noneho kabagiye kuyakurikiza bisobanuye iki mu yandi magambo bwana bahunga urakoze Serije kunyibutsa iby'article banditse ahubwo icyo twabifatamo bishobora kuba wenda uyu munsi bari bateguye kumufunga na nabitekerezaga jyewe narinzi ko bishobora ko byanaba bakaba wenda muri mukumvikana basanze ibyo bintu byabatereye ibibazo kurushaho kuko babishaka batabishaka hari nabo kitse batera ikibazo nuko udashobora gusima kuzimangatanya ubutwari bwa Ingabire yuko yabaye ikimenyetso cyo kurwanya ubucakara mu Rwanda yo kurwanya demokarasi ari umudamu akaba ino kandi bavuga yuko mu Rwanda abadamu ari bateje imbere cyane cyane kandi ko yurebye usanga muri inama igiye kubaho ya francophonie hari biriya bya Commonwealth badashaka umuntu wavuga nabi leta y'Ikigali aho rero kubera yuko amaze gusohoka nk'uko bizi ibinyamateka byose ari Reuters CNN Newsweek zose izo zikomeye cyane abantu bafata ibyemezo bakunda gusoma zose zagiye kumureba ziramaza buri gihe kuri leta rero icyo ni ikibazo gikomeye cyane uribuka nibuka neza mu 2010 nanone Ngoga yigeze kuvuga muri mu kinyamateka cy'u Rwanda cyitwa New Times avuga ati ikibazo dufite cya Ingabire ati nuko yari hanze ushobora kumuhagarika ntuza ku munzu atari ko ntuhagarika amagambo ye kubera iyo mpamvu rero tugomba kumushyira ahantu adashobora no kuvuga nibwo bahereye ko bamufata n'ubu rero nubwo bamufunguye bafite ikibazo cy'amaga cy'ibyo avuga cy'ibyo arwanira ikintu cya byoroshye rero mba bashaka nubye ni ukubyemera bati byemera uceceke cyangwa twongera tugufunge ibyo niko bimeze ubwo n'ubwoba rero bwo ibyo avuga ibinyamateka bimushaka n'uburemere bw'ibisohoka muri ibyo binyamateka kuko mutimu uzakora iki ukiri aho ikibazo nyine abantu bakomeje kwibaza nuko uru rwego rw'ubugenzacyaha rufite ubuhe bubasha bwo kuganira n'umunyapolitike nka Ingabire bamwereka ko hari amategeko arimo kwica ndetse banamusaba yuko yahinduka noneho akabasha gukorana na leta neza kuko bashimangira yuko bumvikanye yuko Ingabire yamenye yuko ayo mategeko atarayasobanukiwe akaba yumvikanye n'uru rwego rw'ubugenzacyaha ko agiye gufatanya na leta cyangwa kubaka igihugu n'iyi leta ubundi urwego rw'ubugenzacyaha inshingano yarwo ntabwo ari ukuganira n'abanyapolitiki bagombye kuza bereka Victoire ibyaha bye baba babona ko hari ibyaha yakoze bakamukorera dosiye ariko ntibagombe no kumugira inama y'uburyo agombye kwitwara mu rubuga rwa politiki bwana bahunga ariko rwose uramfasha cyane Serije kuko wabisobanuye neza ntabwo ari ntabwo ari bagomba kuza kuba umupoliticien ngo ntuza ngo ntagomba gukora politiki naho nanone bicuramiye n'igerekana ko ari iterabwoba ruriya rwego nubwo garutera ubwoba kugira ngo abantu gukanga abantu ariko rero nkagira ngo ngarute ku kintu kimwe abantu bagarukaho buri gihe ahubwo ubu ngubu nibaza abantu bari bararanguye yuko ngo akorana na ngo ha Victoire Ingabire akorana na leta cyangwa ashaka gukorana ndumva nibura basanga izo ndagu zidakora kuba bamuhamagaye kumubwira ngo narekeraho ikindi tugomba kumvikana n'iki gufatanya na leta twebwe twumva ko gufasha leta nongeye mbisubiremo ni akazi dukora uretse mu Rwanda kuba muri opozisiyo ubufasha
abaturage ubufasha leta kugira ngo ikosore ibintu bitagenda neza. Tuzi ku isura y'u Rwanda itameze neza. Umubwiye uti mufungura abantu kugira ngo isura yanyu imere neza, mufungura abantu kugira ngo isura yanyu igaragare neza, mufungure urubuga rwa politiki. Niba mushaka kugira ngo isura yanyu igende neza, mureke gushutura abanuza abo muturanye. Ibyo ni ugufasha. Aho rero niho abantu bagomba kumvika kumva. Nuko rimwe na rimwe nibaza abantu dukora politiki, niba twumva amagambo neza dusimbukira ku kintu n'icyatwa dufite mu nuza mu mutwe wacu, ashobora kuba yahuye nabo, ashobora kuba bumvikana muri byo guhera kuvuga ngo yavuze gufasha ko agiye gufatanya nabo. Icyo kintu nagira ngo tucyumvikaneho, abantu bacyumve, bajye bakora analize, bajye gushaka kuvuga. Ubwo nagira ngo iryo jambo ryitwa gufatanya baryumve neza kuko tubivuze bashaka kuvuga. Kandi nk'ejo bundi avuga ati ntabwo nemera ibintu abantu barimo kuvuga bavuga u Rwanda ko rumeze nabi mujyeyekeramwa muntu biriya bya mushiki wabo. Nabyo byabaye nk'ikibazo, nta muntu uzumva avuga ko yatekereje avuga ati ibintu bavuga ku Rwanda ntabwo ari nibyo barabikora. Ariko yako basimbikira ku kantu kamwe gusa ngo dore ibyo yavuze, dore ibyo ntuza, dore yemeye, dore bamuguze, dore bagiye kumwa umwanya. Hano yaje kumbwira ngo ntuza ngo arimo kurwanira umwanya wa Louise mushiki wabo. Icyo ni igisebo. Nibyo navugiraga abantu, ntabwo indwi yabibiye ntabwo yavuye mu Buholandi agata umugabo n'abana ngo ajye gushaka umwanya. Iyo ushaka warabonye atavuye mu buho hatagombye kujya mu munyururu. Ntuzamurabe ba bodaboda n'abandi babonye imyanya kandi we yari afite buri ashobora kuba n'umwanya urenze uwo nguwo. Ibyo rero tubiveho, tujye dusoma neza amagambo duseze neza. Ikindi bariya abantu uko tubizi twese ko babeshya, bashobora guhimba ibintu. Ariko se ngo wambwire nk'uko ntutasomye ahandi bavuga ngo yavuze ko ngo adashishikariza abana be ngo kuza ngo muri kamenisi. Utekereza ko uko byashoboka? Nuko yavuze se amafaranga yo nuko yavuze tike yo kugira ngo byate abana bazaze kunsura, akaba yavuze ngo yemeye kubaza muri kamenisi. Ntabwo nakwirirwa ntigihe cyanjye njya kubaza ngo bese ibyo wabyemeye, ibyo wabivuze koko? Yanseka mva byantera izo ni kugira ngo mbimubaze. Ariko turabizi, tuzi bari nko bakora. Ikindi abantu bagomba kumva bamenye nanone icyo tuzi cyo barimo gukora ni ukugira ngo bamuteshe agaciro. Abantu bagomba kubimenya. Ahubwo ikibazo ni uko n'abo bantu bari hanze nabyo twese bashobora kugwa no mu wo mutego, bibwira ngo barimo gukora ibintu, ariko barimo guhura mutego yuko barimo kuvuga bati uyu muntu wanyu ntara dore ibyo turimo gufatanya nawe, murimo guta igihe cyanyu, n'umwe mwafatanyaga ntuza muribeshya. Aho ngaho ibyo hurizo abantu baguma kubyumva neza, ntibazagwe mu mutego wo kugira ngo bafatanye n'uza kugira ngo abereke ko umuntu mwitekerezaga ntabwo ari we. Abakiki ndumva bagitezereho cyane. Nibyo bindi bazabikora. Ingingo ya mbere mbe nishyize ku ruhande. Mu yandi magambo urashimangira yuko Ingabire ntacyo yumvikanye n'uru rwego rwa Libe, none yaba yavuye muri uru rwego yemeranyije iki nabo, arakora iki kugira ngo atongera guhamagarwa na uru rwego bwana bahunga? Bamubwiye yuko bavuze yuko we atazongera kwiyumva ko ari niba ko atari politisiyen, ntuza ko atari umuntu wa politiki. None se wahakana kuri waburishi umukuru w'ishyaka ukavuga ko utari politisiyen? Ikindi cyaka mwakwemeranya iki? Kwemeranya ni uko we aza iki nacyo kirahari yaranabivuze mu ndizwe kuko we azakora ikintu cyose giheshe ishema u Rwanda. Igira isura nziza. Nabigusobanuriye twebwe uko tubyumva nawe uko abyumva. Nuko iyo uwerekana ibitagenda ukabyereka leta,
icyo gihe ufasha leta kugira ngo ikore ku buryo igira isubira ryayo. Naho ubundi none se waburi mu politisi ute, waburi ishefu y'iparti ute, uhakane uko utari mu politisi. Kuko aho niho nyine tugomba kubona ko ruzingiye. Victoire Ingabire yashimangiye ko azakomeza akora politike, Diane Rwigara gisohoka ati nzakomeza akora politike, ibinyamakuru mpuzamahanga uko abisobanuye bikomeza kwandika ati ni imfungwa za politike. Uru rwego ruributsa Ingabire ko atari umunyapolitike, atagombye no kubyita no kubyita abandi. None uyu mukino wa politike uragana he? Nko muri FDU inkingi nkawe bahungura bizi nanabiganire nawe ugitangira imanda, mvuga ni akazi gahari karakomeye mu minsi iri imbere. Turimo turabona rero ko politiki utayikinye neza wagera muri ryako na nyine ugakata ntubashe kuritambuka ukarigwamo nabi. Abayoboke ba FDU inkingi mu butumwa buhe kuri ibibazo mwamubona birimo kuvuga amagingo aya babyitwaramo bati abantu bo muri opposition bafashe iki bakora iki? Kuko bisa naho wenda bashaka kutubwira yuko Ingabire yaba yaniyamye abo hanze ngo babakoresha imbuga nkoranyambaga mu mazina ye basebye u Rwanda kandi atabazi, asa nkaho avuga ati abo bantu ntabwo ndi kumwe nabo. Bahunga bivuze iki mu magambo ya politike nkawe wavugira n'ishyaka kano kanya? Ibyo nako David nongere nkuri yuko FDU inkingi ni ishyaka rya politike rirwanira impinduka mu Rwanda no kuba ryafata ubutegetsi rugakora rugashyira poroje yayo mu bikorwa. Ni ishyaka rifatanije n'abandi muri plateforme kugira ngo ibintu bihinduke mu Rwanda. Icya gatatu ni uko niko bimeze ntawe mu Rwanda ntuza uburenganzira buraharanirwa. Amategeko aba mabi, niba byose byari bimeze neza ntabwo twaba turimo kurwana, ntabwo twaba turi mu ishyaka. Ibyo leta ikora rero ibyo tugomba kumva, koko niba leta irimo kwirengera idashaka umuntu wayambura ubutegetsi bwayo, idashaka kugira ngo ifungure amarembo, igomba kuri ko ishobore kugira ngo ibikore. Ntabwo wagendera kuri politiki yabo, ngo kuri politiki yawe ukamenya ibyo ugomba gukora wowe mu kurwanya uburenganzira bwawe. Abayoboke ba FDU baracyafite uko in program yo kuyobora ibyo bashobora kugeza ku Rwanda, bayabite program yo gukorana n'abandi kugira ngo ibyo bizashoboke. Ibyo ntabwo bizahinduka, nta mategeko ariho. Igihe nibihinduka azahinduka. Amategeko yayishyiriyeho kugira ngo ibuze ayituze kugira ngo tubikore. Ibyo ntabwo bavuga ngo nzakora iki, gihe turabikora. Muzakora iki? Tuzakomeza kurwanira uburenganzira bwacu, tuzaguma kurwanira yuko urubuga rwa politike rufungurwa, tuzarwana yuko umuntu atagomba gutoranirizwa icyo yitwa. Hari ibintu bihari ko ugomba kwemerwa, ibyo tuzabiharanira. Numva nta kindi. Reka iyo ngingo tuyirekeye aho, tuzayigarukaho ko turacyafite. Tuzatega amaso gutega amatwi tunareba uburyo leta ibyitwaramo. Niba Ingabire azemera guceceka kwiyita umunyapolitike no kuvuga ko azakora politike, cyangwa niba uru rwego ruzongera rukamuhamagara ndetse rukamushakira dosiye yuko ari ugukwirakwiza ibihuha nk'uko bazabimurega, ibyo ntabwo bizadutangaza. Ndagira ngo mu gihe dusigaranye wenda tukubaze ku makuru ya Boniface Twagirimana. Hashize iminsi havugwa itoroka rya Boniface Twagirimana, ariko twese ko tubibona kana Justin Bahunga hari amakuru mwamufite magingo ya kuri Boniface Twagirimana? Amakuru dufite nuko nawe wabivuze, nuko ntabwo twemera sinemera yuko uwo muntu yanyuze mu nzu zifunze nk'aho ariho gusa. Kuko icyo tuzi nuko nyirango wanabisomye nuko inzu barimo ni inzu yahozemo mushahidi na Niyitegeka na Habimana wa mu jenerali je pense ayivuyemo ngo bantuza n'inzu y'ibyo byumba bitatu ngo hinjira bahazamo umuntu wuzwe ko wantuza wari umusirikare ngo wahushije mu journaliste cyangwa kumwica baramufunga mu 2007. Iminsi ibiri mbere yuko bazana Boniface bamushyize muri iyo nzu bamusangishamo,
ikindi kandi bavuga ngo yavuyemo nta rugi rwigeze rumeneka kandi imfunguzo zifatwa n'umuri kwizamu nta rugi rwamenetse babanje bwa mbere ngo yanyungo bakoresheje umugozi ngo barasimbuka umugozi nta rugeza ubona ubundi ngo bacise inyenge nyuma yaho bashakisha ibyo tuvuga tutara konfirma neza nuko bavuga vite ko ari abantu bashobora kuba baramubonye bamutwaye mu modoka ibyo turacyashakisha ariko biragaragara ko nabahawaye barabitubwiye ngira ngo hari umuntu wanyuze kuri iyo radio kuri radio itahuka asobanura ukuntu bidashobora kugira ngo umuntu yarengaho hose ngo agende icyo dukora ni iki rero twanditse tubidusaba yuko leta yatubwira akabwe na finye w'umuntu ari ikindi tuzakomeza muri hose hanze aho dushobora kugira ngo abo tuba twabwira kugira ngo badufashe kugira ngo babwire leta y'u Rwanda itubwire umuntu awari none bahunga ibi bije nyuma nyine y'irekurwa rya Victoire Ingabire kandi Victoire Ingabire ati nzakomeza kuvuganira imfungwa za politike cyane cyane bamwe mu bayobozi ba FDI inkingi Boniface Alivisi vice president wa mbere akaba bavuga yuko yatorotse twe twemera yuko yaba yaranishwe magingo aya hari message bashaka gusendinga cyangwa message bashaka kubabwira nkuko twaje tubona mu yandi mashyaka nko muri FDU iyo mubigaruka mu biganira ukareba nibyo Ingabire yaciye mu uyu munsi muri rwego rw'ubugenzacyaha ese Ingabire yababajije no kuri icyo kibazo cya Boniface kwagira imana hari cyo mwamubiziho bwana bahunga erega iyo abari cyabazi cyose cyo bakubwira yuko uwo muntu iyo ni position officielle yawo ko umuntu yacitse ntabwo rero batandukanya kandi ntabwo nshidikanya yuko bazi uko yagiye kuko nkuko wabivuze ntabwo bigaragara nta kundi wabibona uretse ko uwo muntu agomba kuba yagiye ashimuswe kandi ashobora gushimuta hari ahantu ugomba kuba ari inzego za leta ikindi bavugaga nuko turabizi ntabwo ni ubwa mbere muri ukwezi kwa 15 uzi ko none bashatse kumuterura avuye kuri elektrogaze agakizwa n'abamotari barimo kumupakira mu modoka imodoka ifite plaque z'isivili abamotari ni bavuze bati umuntu muramujyana hehe baravuga ngo ni umujura wiba za ordinateri none baravuga ngo baramujyanye babwira ati noneho niba arebye ngo yereka tumujyane kuri brigade bamujyana abamotari baramuherekeza babageza kuri brigade ya Remera ariko naho ngaho ubwaho twamaze iminsi itatu babivuga ko bataza ahantu ari ntabwo ari umbere bamuza bamwigera hari n'ubundi twari tuzi ko bayigeze kugera imwe twandikana none iwe mu rugo yahagiye ari abantu bazenguruka urugo rwe hari n'ubundi abantu bamukurikiranaga hariya za Nyabugogo ntabwo yari ubwa mbere bamwiri ko bamugira amajanja n'ikindi kandi kugira ngo ubone umuntu bageze batya bagakura mu bandi barwaga hamwe bakamujyana wenyine yiberekana ko ari ikibazo ibyo rero nano n'iterabwoba nanone nakongeraho uzi ko hari witwa Habarugira Jean Damascene naye muri 2010 mu kwezi kwa gatanu 2017 bamujyanye bamuhamagaye muri serivisi z'iperereza hari mu minsi ibiri basanga ari Nyamata bamukaje ijosi n'amaso bayakuyemo ubwo rero ni uzi ntirutwa nawe bamaranye iminsi ngahe uzi rero n'ibigasengayire ibi byose rero ni ukugira ngo bazimangatanye ishyaka rya UFD nk'iyi uko bararitinya cyane nayo ituma batinya umukuru wanjye aho rero iyo ntuza ni iyo terabwoba icyo nakubwira yewe ni uko imbuto yatewe ntabwo ishobora kuzagira ngo baza ntabwo bazayizimya baramwica hazavuka ba Boniface batwagira imana igihumbi nibyo niyo mesaje niyo ntuza nibwo butumwa nabaha mwabaha nabo kugira ngo waho ko ibyo bakora ni uguta igihe ariko turabizi n'iterabwoba nk'uko nakubwiye kugira naho bashobora no kumwica hari iterabwoba ryo gufata president wacu ibyo byose turabizi nibyo bari mu gukora niyo jambo ya mudangatanye umuntu wese waje gukora politike mu Rwanda kuko urebye nibyo shyaka riri rikora ku mugaragaro kandi bihitwe n'abantu benshi none bahunga mbere y'uko dusoza mu minsi ishize hari amazi iminsi bavugwa yuko nyine Ingabire yaba agiye kugira urugo rwe siege ya FDI inkingi
bivuga yuko nyine leta y'u Rwanda itewe impungenge no kuba Madame Victoire Ingabire yabatangiye gukora ibikorwa bya politiki ku mugaragaro ndetse n'urugo atuyemo rukabasiyeje icyicaro cy'icyaka cya FDI Inkingi. Ndizera ko ibyo biri mwagiye mubikurikirana byaranditswe no mu binyamakuru bitandukanye mu Rwanda, bavuga yuko urugo rwa Madame Victoire Ingabire rwasizwe amabara y'icyatsi n'umutuku, kandi nibyo koko byaranabaye, ibyo sibanga nta wabica ku ruhande. Bivuze iki ko batangiye gusa nk'aho bavuga bati urugo rugiye kuba siege ya FDI Inkingi? Aho nta makuru baba baramenye cyangwa banabonye yuko haba kuvavuye muri gereza yaratangiye gukora mobilisation yo gushakisha abarwanashyaka mu bikorwa nk'ibyo ngibyo bya politique? Ese ntabwo leta y'u Rwanda aba yikanga yuko Ingabire yongeye kuba Ingabire wa wundi wa mbere yuko afungwa, bikaba ari byo tubona barimo gushakisha aho baca bashaka udutendo bamutega kugira ngo babe bakongera kumufunga? Urakoze cyane Serge, urakoze kumbaza icyo kibazo kuko nanjye nakibajije. Aho uko byagenze mbere yuko ajya muri prison, ariya mabara yarasanzwe ahari, ariko noneho kubera ko inzu yarimo gusaza noneho baravuga bati reka dutangire ntuzareka tuyisane, naho ubundi inzu idafite entretien uzi ko isaza. Noneho baravuga bati dutanga amafaranga kuko yo kugira ngo nibura basigirange ntuza porte ye hanze. Amabara rero bashyizeho na yari asanzweho niyo basimbuye, nubwo gusa kubera igihe yari amaze yari ntuza byari byarashaje yarashyizeho. Mbere kugira ngo zitagwa ntuza no kwa antoroti ntabwo ariho honyine bakoze, no mu nzu barahakoze kuko nk'uko nakubwiraga iyi nzu itarimo umuntu yazayimirite ikagira ite. Me ntuza nongere gusubiramo nuko abanyarwanda bashakisha buri kantu kose, wabonye ukuntu bavuze ngo yavuye muri prison yashokoje batibuka yuko ko hari hashize imyaka ibiri abamadamu bemerera ntuza kugira imisatsi yabo. Wabonye ba Diane, ntawigeze abaza ati kuki Diane na mama we bafite umusatsi kandi bagomba gukuraho umusatsi, ariko asohotse bativuga ati dore afite umusatsi, bafite umusatsi kuko barategura ko asohoka, dore yambaye imyenda bari baramuteguye. Ibyo avuga ngo ntuza ngo byamutunguye ngo ntabwo ari byo. Numva ko abanyarwanda numva twari dukwiye kujya dukijya ku myenda bahunga, nta watinya kubaza ati iriya myenda yari yambaye ni ibara rya FDU, bimeze nk'ibara risigwa ku rugo rwe nanone cyangwa kuri portaye icyatsi n'umutuku. Ariko ubisanisha wavuga uti ni ikirangantego cya FDU, ni ibara rya FDU mu yandi magambo. Ariko ibyo bintu ndakubwira ko ibyo bintu atari ibintu byabaye agiye kuva muri prison. Nawubwira ko ayo marangi yaho ngaho yari asanzwe ahari, ariko kubera yuko izuba n'iki yari yarashyizeho noneho batangira kwibiza me ntabwo ari irangi rike bashyizeho, ni irangi basimbuzaga ryari yarashaje. Imyenda nayo agomba kuba ari nk'agatambana kandi sinzi. Me niba ugiye gusohoka bakakubwira ati munzanire imyenda kuko iyo nzu niyo abamo, niyo umuntu yagomba kuba saa sita bakavuga bati reka tumushyire imyenda, bakamushyira iyo myenda wenda basize mu nzu, ibyo bintu byaba ikihe kibazo? Niho nangira nkagira ngo mbwire yuko abanyarwanda sinzi impamvu tugomba gushakisha duzinuza, niwe dukunda kuvugana na arivuga ngo ni keriko shoze keriko, nubona bavuga ngo hariko keriko shoze keriko pare. Donc ikintu cy'uko hagomba kuba hari akantu, nta kintu gishobora kuza kuvuga cyangwa kuba hari akantu kihishe inyuma. Ibyo rero nyine mu mico y'abanyarwanda njya mbigana na ari ni ibintu abantu bagomba gukuramo bakareba ibintu birani straight cyane, n'ibyo uvuga ntuza n'ubwo ngo smart. Naho ubundi tuzahora muri ibyo abantu bagiye bari ikintu cyangwa ngo ari essentiel ngo bishime ko umuntu avuyemo ageze ateme ikintu kibatera ikibazo ngo nuko yasohotse afite umusatsi, batanabanye ngo bari bati umusatsi umaze igihe kingana iki, nuko yambaye imyenda y'iki. Ese ko buri mubyo bintu n'ibintu ntuza bigomba gutwara abantu igihe no kubatangaza n'iki, aho kugira ngo bishime bakumva ngo batugize Imana umuntu arasohotse? Ibyo by'amarangi nk'uko nakubwira ngo kugira ngo babaze niba abantu babaze nk'umuntu wari uhatuye mbese n'ibishya byagenze bite, bativuga mwabonye twabimenye. Rero kaba ari ikindi kibazo cy'abanyarwanda cyo kuvuga ngo tuzi byose ntacyo ngomba kubaza, ni ikibazo urabizi uhura na benshi. Nibyo bahunga, nibyo ni mu itangazamakuru, kandi abandi bati n'andi mashyaka arabikora, FPR
kicaro cyayo cyabaga gisize cyangwa imiryango isize nibinga bidasize n'ukuvuga ko yemerewe ko none agiye gukora ibikorwa bya politike kurundi ruhande bati unakoze kumbajije ndagushima kumbajije kuko nicyo kintu bagikabe kibazo rwose ko hari barakantu abantu babonye gashya oui ndagushimiye rero Justin Bahunga ku mwanya wa Radita Huka tuzakomeza gukurikirana bino bibazo biri mu Rwanda cyane cyane iyo harimo n'urupfu no gushimuta burya biba byarenze imbibi aho abanyarwanda batagombye guceceka ngo baterere iyo turasabwa gukora cyane rero nk'umu muzamashyaka ya P5 niba hari icyo mushimangira dusoza umwanya n'uyu urakoze cyane icyo nagusaba nagushimira nuko rwose mpamagaye kugira ngo mbaze kuri ibi bintu nkagira ngo ikintu cya mbere nuko abagano kwemera yuko twebwe ishyaka FDI ntabwo turi abaswa ntabwo tutazi gukora analyse ngo tumenye ibyo bavuga ngo na amacenga FPR n'ibindi asa nkaho njya ngo twigeze kubivugana abantu mbwira ko abantu ko ari bitangaza n'imanuka nawe ushobora kumenya ibyo bakora nawe ugira ati nkaho twebwe turi abasenzi ikindi cya kabiri ni ukwibwira ko donko Ingabire ari umuntu naho ntuza utazi ibyo akora udatekereza udakora brantere mu gihe ngibyo nababwira yuko ko we atari byo kandi ko akiri kumwe n'ishyaka kandi ko ishyaka rifite strategi ishyaka kuba muri platforme turimo urabi ntabwo nakwirwa mbikwigisha dukorana za strategi turazikora iki ibyo bintu abantu bashakisha tugomba kubyirinda cyane cyane ko icyo ndeba iyo leta igomba gukora ni ukuducamo ibice no kugira ngo bavuge bati amajosisi bari abantu mwizera dore bitangire izindi za porogaramu dore batangiye kubona imyanya 30% dore ntuza bumvikanye bamaze kumvikana na bagiye muri kiriya ntuza nabo ya perereza bumvikanye ibyo bintu babyitondere abantu benshi cyane kuko bashaka kuzabigwamo ariko twebwe ntabwo tuzabigwa nkuko turabizi nako ikindi nuko abanyarwanda bagomba kugira ngo bareke utuntu dutoya barebe ibintu bikomeye ibintu bireba igihugu ibintu bireba umuturage bakubita ngo kubera ko atanze mituweli umuturage baramirira imyaka umuturage bambura isambu ye umuturage banyuzamo umuturage imyenda nakupaye intunzi imyaka ye banyuze mu muhanda niba muha amafaranga ibyo ngibyo ntitugomba kureba nabi ndi kureba abantu imyenda bambaye amarangi basize numva biteye agahinda wibaza nanone iyo politiki bakora niba ari politiki yo ntuza umuntu wavuze ngo ni ya refu cyangwa ikindi kintu turi muri platiforume twagiyemo tubizi tuzi ikigamije tuzi ibyo tugamije ikindi ni uko twemera yuko ko impinduka igomba kuba mu Rwanda ikindi ni uko abantu nkuko yabivuze we ntabwo dushobora kuzakorera hanze tudafite abantu bari mu Rwanda bakoreramo aho ngaho tugomba ntibarumve bumve n'uko urwo ruhare rw'umuntu afite mu Rwanda rwo kugira ngo abumbirize abantu mu Rwanda n'ibibazo bihari n'ibibazo ahura nabyo niba bitekereza bagatekereza gusa ngo yagiye kubona na n'undi wari wese yavuze ibingizi aho rero niho nsaka kugira ngo abantu turebe ibibazo by'ingutu bireba abaturage bacu b'u Rwanda rwacu kugira ngo tujye kureba imyenda abantu bambaye n'uko bashokoje urakoze cyane Justin Bahunga kandi ngushimire ku kiganiro hari Radita Huka ubwo nawe ubutaha mu zindi gahunda za Radita Huka urakoze cyane rwose ndagushimye Serge nk'uko bisanzwe ndagushima cyane kandi gushimira ibiganiro bigira kandi nzi ko bifite uruhare rukomeye cyane ku bibazo bikomeye nakubwiye tugomba kwirinda kuva mu mutego uwo turwana nawe hari ibintu bita ukadibe useful enemy dongo tugaba dongo cyo bashakaga gukora bakagikora kandi tukajya muri iyo logique yabo yo kugira ngo twisenye twibwira ngo turi mu gusenya umwe muri twebwe twibwira ko ari intunza gutumwita ikitso cyangwa ikindi kintu cy'ibyitso ahantu byageze abantu Serge urabizi
yangwa nuko ari kiri mutoya tutabyitondeye twaba dufasha uwo turwanya nawe urakoze cyane urakoze cyane nawe ubutaha muzindi garuza radio urakagira imana.